turacyari muhanga agiye gutangirizwa etape ya kabiri ya Tour du Rwanda 2024 etape iri buve hano mu karere ka Muhanga yerekeza ikibeho mu karere ka Nyaruguru. Turi kumwe na Guss Bigirimana, ni umusesenguzi w'amagare, muramuzi, ni umwe mu bakurikirana amagare cyane. Turamwifashije gato kugira ngo aduhe ishusho rya etape ukuntu iraza kubiteye, nicyo twakitega sarwa umunyarwanda wakora kantu, ese Jonathan yaza kugumana umwenda w'umuhondo n'abanyafurika n'abanyaburayi, ibyo byose agiye kutunyuriramo mu kanya gato cyane. Guss, tubaye ikazi kuri iki. Urakoze cyane. Yego, hanyuma etape ya kabiri Muhanga Kibeho ibirometero 130, ni etape abantu bakitega gute iri gukinwe mu buhe buryo? Ego ni etape munatavuga ngo ni ndende cyangwa ngufi, ni etape iri muwayene ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe. Ni etape munayavuga ko igizwe n'ibice bibiri, igice cya mbere kiratambika cyane kuva hano Muhanga berekeza mu karere ka Huye, ni ibice bitambika mu by'ukuri, hanyuma warenga Huye ugeze ku mugezi wa Mukura utangiye kuzamuka ugana za Ngera, na ahantu harimo imisozi itari myinshi ariko ishobora gukora ikinyuranyo hagati y'abakinnyi. Ariko mbere yuko ukata ku mugezi wa Gatobwe, mbere yuko ukata ku mugezi wa Gatobwe ngo winjire za Cyahinda, harimo umusozi uzamuka, ntekereza yuko ni naho hambere abakinnyi ba mbere bari bugerageze gutangira kwataka kugira ngo bajye gutsinda. Ni naho rero peloto y'ubukikemo ibice byinshi cyane, ku buryo ntekereza yuko mu gukata ku Gatobwe bava mu muhanda ujya Burundi bagaruka mu ujya Cyahinda, ntekereza ko baraza kuhagera batakiri igikundi kinini bamaze gutandukana. Umuhanda uri tekinike cyane, kuba ubonye bawunyuzemo twabashe kurebamo amasiganwa abiri y'amagare. Umuhanda urimo amakoni mabi amanuka, ni umuhanda urimo utuzamuka tugufi gufi tutari tureture cyane ariko tugoranye cyane. Ntekereza yuko mu gice cyawo cya kabiri mu birometero 30 bya nyuma 40 araza kuba harimo akazi gakomeye cyane. Amakipe aratandukana cyane, abakinnyi batandukana cyane. Rero nkurikije ukuntu hateye, abakinnyi bahazi bafite avantage, yabo bakinnyi b'abanyarwanda cyane cyane bafite avantage rwose. Abahungu ba Samuel Niyonkuru, abahungu ba Muhoza, Mugisha Moise, nako Mugisha Moise afite amahirwe cyane, ariko kandi ntabwo nakwirengagiza umukinnyi nka Merawi Kudusi. Uyu munsi ni umunsi we wo kugerageza kuba yafata mayo jone, kugira ngo ari igihe mayo jone ifata ikagushyiraho pressure, ari n'igihe mayo jone ifata ikaguha umutekano. Kudusi kuyifata uyu munsi byamuha umutekano wo kumenya uko akina, kuko ntabwo afite ikipe wavuga ngo ikomeye cyane ugereranyije na bano banyaburayi bandi, bityo we nk'umuntu wakinnye kuri level isumba bano bandi bari hano. N'ayo makipe akomeye yandi yaje za UAE, za Total Energy, za Sudan Quick Step, Kudusi barusha experience, bivuze ngo ayifashe yajya akinana nabo kandi akagera ku munsi wa nyuma ayigumanye, keretse umubiri umunaniye. Ariko ukuntu tumuzi, ntekereza ko no kuba yaremeye kugaruka muri Tour du Rwanda hari icyo ashaka kindi, hari ikintu ashaka, swat arashaka gutsinda cyangwa se gutsindisha Eyob Metkel kugira ngo amufashe nawe kuri 7 nini Eyob afite muri Tour du Rwanda agerageza ashyireho mayo jone. Rero umunsi mwiza wonya itere yo gufata mayo jone ni uyu nguyu, umunsi mwiza w'abanyarwanda wo gufata mayo jone ni uyu, ariko si mwiza cyane kuko ntabwo mpamya ko bahita bayitindana andi makipe y'abanyaburayi. Rero ikintu uyu munsi bari bukine ni ukwegera ku bihe gusa, ni ukwirinda gutakaza amasegonda arenze 10, 10, 15 nibo bari buze kuba bari. Ariko iyi etape ikubwanye ndabona mpa amahirwe umunyafurika wo kuza kuba yayitwara, umva atabaye umunyarwanda yaba nk'umunya Eritrea, ni nabo bakinnyi dufite bakomeye. Sino kipe ya Sudan Quick Step birashoboka wenda ko yaza kugerageza gukora ikintu gituma umukinnyi wayo William Rosser aguma imbere ku bihe kugira ngo bamushakire mayo jone, kuko niwe mukinnyi wo muri dere wabo. Hanyuma Jonathan ufite mayo jone kugeza ubu ngubu, we ni iki twamwitegaho kuri uyu munsi? Uriya nagara umukinnyi w'umuzamutsi muri Tour du Rwanda hari kugira ngo afashe bagenzi be atsinde zino time trial. Ejo yafashe ikipe kubona umwanya wa mbere mu karere ka Musanze, ira time trial yindi noneho y'umukinnyi ku giti cye. Ntekereza ko ni umwe muri batatu bagomba kugerageza kuyitwara, ahundi agafasha bagenzi be mu muhanda bisanzwe. Ashobora kujya muri breakaway, ashobora gufasha kugarura breakaway yagiye, ariko umukinnyi ugomba gushakirwa mayo jone ni William Rosser. Turabashimira cyane. Urakoze cyane.